yarabyumvise ati ibintu muri kuntuma nyagasani ibintu uri kuntuma byo kuvuga ngo nzabohora abantu buriya urabona farawo nzamushobora koko urabona nzamushobora nuko rero hano hashishikaje nshaka kubabwira muri umugoroba mu mutwe wa 4 Musa agirana ikiganiro n'Imana. Icyo kiganiro kirashishikaje nzanakigarukaho. Ndabasomeraho gato gusa namwe muzisomere sinjye bize gusoma ngenyine. Umurongo wa mbere ku mutwe wa 4 Musa arasubiza. Ubwo yari yatangiye kuganira n'Imana kare, bari byatangiye ku mutwe wa 3 guhera ku murongo wa 13. Imana ibwira Musa izina ryayo. Ari gusobanura ukuntu najya mu butumwa azavuga. Ko azavuga ngo nduhoraho ibyo ndabibarinze namwe muzabyisomere. Ku mutwe wa 4 Musa arasubiza ati ntibazanyemera kandi ntibazanyumva ahubwo bazavuga ngo uhoraho ntiyakubonekeye. Byatangiye. No muri deri ufite ububasha bukomeye ari kuganira n'Imana. Imana iramwohereje ngo najye gucungura abantu abakure mu gihugu barimo abacakara noneho abajyane mu gihugu yarera abasezeranyije agenda bajyana mu gihugu yarera abasezeranije. Noneho Musa bamaze kuganira cyane abantu ariko nyagasani urabazi bari abantu bawe uko bafunze imitwe n'imitima urabazi ntago bazanyemera kandi bazanyumva ahubwo bazavuga ngo uhoraho ntiyakubonekeye. Ikiganiro kiratangiye gishyushye. Uhoraho rero aramubwira ati ufite iki mu ntoki? Aha urahabajemo ufite iki mu ntoki? Undi ati ni inkoni, kuko ari umushumba mu by'ukuri ari umushumba w'amatungo yari yagiye kuragira amatungo. Ni inkoni, yarafite inkoni. Iyo nkoni muyitondere niyo tuganiraho muri ubugoroba. Ni inkoni. Nuko uhoraho aravuga ati yijugunye hasi. Musa yarafite inkoni yarasanzwe aragize amatungo, nicyo gikoresho cyo nyina arafite, niyo ntwaro yonyine arafite. Yijugunye hasi, ayijugunya hasi maze ihinduka inzoka. Musa atangira kuyihunga. Yari inkoni ye ayijugunya hasi ihinduka inzoka. Musa atangira kuyihunga. Nuko uhoraho abwira Musa ati rambura ukuboko uyifata umurizo. Rambura ukuboko, iryo jambo rirakomeye. Rambura ukuboko uyifata umurizo. Arambura ukuboko ayifata umurizo, nuko yongera guhinduka inkoni mu ntoki ze. Yari inkoni ihindutse inzoka, ayifashe umurizo, irongeye baye inkoni ayifata mu ntoki ze. Uhoraho ati ibyo ni ukugira ngo bazamenye ko wabonekewe n'uhoraho, Imana y'abakurambere bawe, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo. Uhoraho yongera kumubwira ati shyira ikiganza mu gituza cyawe. Undi ashyira ikiganza mu gituza cye, hanyuma kivanaho asanga cya kiganza cyasheshe ibibembe byererana nk'urubura. Ikiganza cya Musa. Uhoraho aravuga ati subiza ikiganza mu gituza cyawe. Undi asubiza ikiganza mu gituza cye, hanyuma kivanaho asanga cyongeye kuba kizima nk'umubiri we usanzwe. Nuko aramubwira ati niba rero batakwemeye kandi ntibakumve ikimenyetso cya mbere, ku kimenyetso cya mbere bazemezwa n'icya kabiri. Nuko barakomeza baraganira. Ariko hariya mwumvisemo ikibazo cy'inkoni. Yari afite inkoni ayijugunya hasi nk'uko uhoraho bimusabye, ibaye inzoka. Arongera ayifashe umurizo, ibaye inkoni. Musa ntiyashirwa. Ati dore ikindi kimenyetso. Hari ibimenyetso Musa mbese yagomba kwerekana. Nuko ari gukora imyitozo, ari gukora stage. Ari gukora stage uko azabohora umuryango, ibyo bazavugana, bamwe ntibazamwemera abandi bazamwemera. Ari gukora stage. Umutwe wa 4 umutwe wa 14 cyari igerero cyo kujya noneho nyagasani aramubwira ushora ni igice kivuga Pasika. Umutwe wa 4 wa 14 wiyimuka Misiri ni igihe cyo kubabwira ngo muhaguruke tugende. Noneho umutwe wa 14 wo ntabwo ari umunsi wo kubigisha Bibiliya, musanzwe muyisomera muzi no gusoma. Hageze igihe Imana none igomba gukura wa muryango mu butayu, nako si mu butayu, ugomba gukura umuryango mu bucakara bakagenda. Musa arababwiye barahaguruka baragenda, ariko bashyitse imbere bahita bahura na challenge yo mu rwego rwo hejuru. Hari inyanja. Inyanja turayambuka dute? Uhoraho abwira Musa, aho no murongo wa 10 n'umutwe twageze mu mutwe wa 14 wa uvuga Pasika kwambuka, ku murongo wa 15. Uhoraho abwira Musa ati gituma ukabya kuntakambira niki? Musa arakomeje akajya asenga ati nyagasani ibintu wanshinze wanshoyemo, uyu murimo wo kwambutsa aba bantu kuko nzawushobora wo kubakura muri ubu bucakara. Farawo ko akomeye afite amagara afite ingabo. Nuko Uhoraho abwira Musa ati igituma ukabya kuntakambira niki? Bwira abayisiraheli bashyire nzira. Bwira abayisiraheli bashyire nzira. Naho wowe ngaho bangura inkoni yawe, ya nkoni yo mu mutwe wa 4, bangura inkoni yawe, urambura ukuboko ukwerekeza ku nyanja, uyicemo icyambu, maze abayisiraheli bagende ku maguru mu ngeri y'inyanja humutse.
ndarekera aho ngaho namwe muzisomere, sinjye uzi gusoma njyenyine. Umutwe wa kane Musa yakoze stage, aramubwira ati hari ibimenyetso uzereka abantu, babyemere cyangwa ntibabyemere uzabibereke. Ariko amuha inkoni, niyo ntwaro yari afite. None mu mutwe wa 14 igihe cyageze none cyo kubahagurutsa babwire bashyire nzira. Challenge yari kwambuka inyanja. Musa abwiye abantu tubugende, bageze ku nyanja baraseka baratembakara. Barebye Musa babona nta bwato afite. Musa watuzanye, udukoraho twari twibereye, twari mu bucakara, badukubitaga ariko twabaga twicaye twicaye imbere y'inkono z'inyama zitogota bakadukubita ariko tukarya. Icyo ni ikibazo kizaza nyuma. None uratuzanye ku nyanja, nta n'ubwato ufite iki? Barabimubajije baraganiriye baraganiriye. Ahubwo ati ngiye mfite intwaro. Mfite intwaro pe. Bati izi ntwaro ufite ni iyihe? Yerekana ya nkoni iki, baramukwena. Iyi nkoni yawe se Musa rwose wasaze warindagiye, n'abandi bajya birirwa banduka. Iyi nkoni ufite ni ubwato. Ubu bwato se urabudushyiramo twambuka inyanja? Nuzati nyamara iyi ni intwaro. Ntago ntibakamenye imyitozo yari yarakoze mu mutwe wa kane mbere ko ya nkoni ifite ububasha kandi ububasha bw'Imana. Nuko baramukwenda nyine, baramuseka, babona ari umuntu wataye umutwe, babona nta kigenda. We azi ko igihe cyageze, azi ko umunsi wageze. Noneho imbere rero nimukomeza gusoma umutwe wa 14, Abayisiraheli barabakurikiye n'amagare yabo, Abanyamisiri nako barabakurikiye n'amagare yabo. Farawo yamaze kubarekura kuri cya kigeragezo cya 10, cya cyago cya 10, arangije abashumurira ingabo ze ngo bajye kubatsemba. Musa rero handi bamunyegaga, Nyagasani arongera aramubwira, muze kwisoma umutwe wa 14 ati rambura inkoni yawe yerekeje ku nyanja. Iyo nkoni rero yaje kuyirambura, inyanja icikamo kabiri. Icitsemo kabiri, umuryango wa Isiraheli barambuka. Bagezemo mu nyanja ndetse bari kwambuka, Abayisiraheli biroha mu nyanja ngo babakurikiye. Ni ikintu gikomeye cyane cy'Abayisiraheli, igihugu cya Isiraheli muri cyakibona n'ubu baracyabyemera n'ubu. Babakurikiye bagezemo hagati, turongera urambure ya nkoni. Inyanja irongera iraterana, biba birarangiye. Filimi irangira ityo ku Banyamisiri bashirira aho ngaho.